Rayon mufite yari ihari ubu. Nta muri Mukura yanjye natozaga, nta mukinnyi wabanza mu kibuga. Oya. Yarakabije. Fall Ngagne. Eh? Na Youssou Oya, Diagne. Fall Ngagne, Fall Ngagne Youssou ntabwo Diagne. baravuga abakinaga. Ari hari. Ni Fall Ngagne wenyine. Niwe yemera. Umwe rukumbi. Ubu ba Youssou Yusu Diagne yabanza. Uretse nkakubwira uko bimeze, ko jyewe mfite operation presentation yose. Sibyo? Yarababwiye ati Ariko mbere ya byose uretse Fall Ngagne wavunitse, sibyo, undi mukinnyi uri muri iyi kipe yari kuba umusimbura kuri jyewe muri Mukura, sibyo? Shyira hariya lisite. Baraprojeta. Baraprojeta, reka tugende. Mukura hano ku ruhande, Rayon Sport ku rundi ruhande. Oya, Mukura oya. Ari kuri Liste Rayon. y'abakinnyi Rayon Sport Ari kuri ishaka. Rayon. Ehe. Arabanza arababwira ati mushyire hariya mu izamu. Nta muzamu Rayon ifite kuri jye ubu. Kuko Patient we Hakenewe abazamu babiri. Ashaka gutandukana na Patient, bakagumana Yves, bakazana abazamu babiri. Nkeneye umuzamu mwiza wa mbere w'umunyamahanga, nkagira n'umunyarwanda wa kabiri. Uwa kabiri aravuga. Umusiniye, kuko nabwo ko ashaka 10 b'abanyarwanda n'10 b'abanyamahanga, ntiyazanira abazamu Kandi ni babiri. hafi umwanya ku mwanya. Ni umwanya ku mwanya. Impamvu yumva ashaka abanyarwanda 10. Ni umwanya ku mwanya. Ku mwanya. Urumva avuga ati ni umuzamu umwe w'umunyamahanga, bibakundiye, bibashobokeye, uretse ko numvise abahenda, ariko amakuru mfite ni uko Sebwato Nicolas niwe choix ya mbere. Niyo choix ya mbere nk'umuntu babanye. Ntunyobye Karenzi nawe gusa urumva. Ariko Urunganze wowe nanjye ubu naje kipa hatari. Oya, polisi iramushaka ariko na Polisi niyo ishaka kumubatwara, ariko nuza uriya mutoza ngo yarababwiye ati Sebwato Nicolas mu ikipe ntoya Arahenda nibyo se arangije miliyoni mu 10. ikipe ntoya harimo hari 10. ibyo hari ibyagendaga Arakomera, byanga. ntibishoboka. Ati ariko match zose Ntabwo bishoboka. Urumva akazu. Ati, Nicolas Sebwato Kuri iyo myaka ye. Match zose yambwiye ati nta gitego kijyamo, ati yarabikoze. Yambwiye mbere. Yambwiye mbere, akambwira ati Nka koca kapiteni wanjye. Nka kapiteni wanjye, ati nta gitego kijyamo. Ati mwarimu. Simpindukira. Mwarimu tuza. Simpindukira. Umuganda we mutenyera. Ati ntiyahindukiraga. Umuzamu waseze imyaka 2 ikurikirana. Sebwato Nicolas. Nicolas. Arajyana nayo mu matsinda uko byamera kose. Urumva. Niyo ntego. Kazungu ntahamukundira rero. Sebwato. Aha niho Kazungu azira, ntamwemerera. Sebwato ntabwo aje ngo gushaka igikombe cya shampiyona. Ni biriya bya piramide. Bura shampiyona ariko mu mahanga bigaragaza. Cyane. We ya piramide yaciye Piramide impaka. itaratwara shampiyona na rimwe. Champions League. Ni ukuvuga ngo Sebwato rero intego ya Rayon Sport yo kwiyubaka. Reka nkongeremo ako. Karenzi. Umupira ntahawe Shampiyona uryohereza. ni Rayon Sport ifite target yo guca impaka ikajya mu matsinda nanone. Cyane. Intego ya Rayon ya mbere. Ngo yashize ibinya, ngo we atsindwa iyo yashatse. Ataba bataka bapfa gutera gusa. Ntibishoboka. We ngo yabwiraga umutoza ati iyi match shyira umutima hamwe. Nta kijyamo. Reka reka reka. Murangwa Eugene nk'umuzamu wa Rayon Sport wa kera Niwe watanze ntabwo igihembo. yarazikoreye imushaka, niwe wamuhaye igihembo cy'umuzamu mwiza. Yagize clean sheet 13 Buriya muri iyi saison. Muri iyi saison. Na assist ebyiri. Ayo mibare yamugurisha ubwayo. Eh? Oya, ariko Muri Mukura clean sheet 13. Mukura. Muri Mukura. Simba bagejeje 16, niwe gitangaza muri shampiyona Tanzania. Kamara. Kamara. Diarra afite 13, urumva 13 muri Mukura ni nyinshi cyane. Ni nyinshi. Muri match Ariko 30 dukina. Ntabwo ari yose yanakinnye. Hari ejo Jarike yakinnye. Yakinnye nka 24 gusa. Aha, uyu Musajya rero Wowe agiye muri Rayon ariko Sport. indeshyo Oya, ni umuzamu indeshyo mwiza. y'abazamu arayifite. Ni umuzamu mwiza, oya. Aho Aho Karenzi atubwira tukumva turabyemeranya, Maturité, uko hano akina. Rwose nko kuri Sebwato 100%. Sebwato ni umuzamu Hano mwiza. wumve ko hari umuntu uburana, ariko nuza n'indi point. Oya, Sebwato ni 100%. Nuba ari umuntu uri hano rwose. Ibigoramye biraraswa. Ibiraraswa bigende. Okay. Yeah. Twagiye mu Sebwato izamu. ni standard. Ubwo naboneka Rayon ishobora kumubona. Aho nanemera aho avuga ati ntawabanza bo muri Mukura, uyu muzamu ararusha abareyo bose. Bose. Cyane. Ariko Adimi wageze aradanabirana arindi kuri yo, Sebwato arabarusha, aho turemera. Oya, Pasi baramurekura, mfite amakuru. Muri Polisi. Ibintu bya Polisi wa Wa Rayon. wa Rayon, oya, baramurekura, nta muzamu n'umwe mu bahari uretse Oya, uriya bazagura. uretse uriya mwana wa gatatu, urumva. Manuel Reno Dioki wari ariko Bari kumwe rero, yishimye cyane. Barakundana cyane. Yabonye umuntu ukomye Muri gara uko ingiye yarambwiye ngo ngira number 7 ngo ya Rayon Sport ngo yatanga umusaruro cyane. Okwi Ngaramutse yambaye. Njyewe ubwanjye. Ndamwemera igihe ntimunyobye. Njyewe ubwanjye. Oya, ndi kuvuga. Ibitego umunani naho tuyoba ngo kanaka. Oya, uretse reka. Ugiye mu myaka. Reka njye twari turi kwiganirira. Arambwira ati iriya namba 7 nyambaye hariya. Naza atoza abataka ba Rayon Sports. Niba uzana iramushaka se? Aza abatoza. Niba ari iramushaka. none umva ikibazo. Iraguharagiye birashoboka ko uri ariko muri Sigaye naragitsinda. Umva icyo mvuga. Bitandukanye n'ibya Chabalala. Impamvu uvuze ingingo nziza ahubwo ndagukunda. Aho ndagukunze. Iraguharagiye ariko urazana undi nkayiraguha. Ngo icyiza cye ngo ni muto. Okwi ni mukuru rwose. Experience y'amatsinda arayifite. Ibitego 8 arayifite muri saison. Iraguhajyanye. Abo se match nyuma yatsinze ikindi? Match nyuma yatsinze ikindi Okwi. Soza shampiyona yaratsinze ikindi. Yatsinze igitego cya 9. Cyane. Ngaho. Ibi barafite ibitego. Kandi Shabani yamukinishaga wing back imbaraga za Okwi none Shabani ko afite imbaraga. Yakinaga kuri wari yose buri. None muri leta defender uvuga ngo baro ngiyi. Tsinda niyo yabahumirije. O Christian agaruke muri Rayon. Reka tugende. Nukuvuga mu izamu turahavuye. Defense ni Sageri yo biri. Defense tarava mu izamu. Tubanze turebe ngo unuhe muzamu w'umunyarwanda. Urusha Yves waza guhanganira umwanya na Sebwato ntiyirare. W'umunyarwanda. Wari yongereye amasezerano. Wari ugiye kuvuga kare? Avugwaga fisi wa Bugesera. Azajya i Burayi. Yaraguzwe i Burayi. Kugura amasezerano byari sawa. Nari numvise ngo Amani wa Muhazi ariko si umuzamu umanuye iki. Yabaye muri Rayon byaramunaniye. Afazari najya kuri Jihad. Nta bazamu bahari. Najya kuri Nzeye Rwanda kare. Sport ikeneye abazamu babiri b'abanyamahanga. Kare. Najya kuri Nzeye Rwanda. Ahubwo umuzamu w'amagaju. Yari umuzamu wa kabiri muri Mukura barabanye. Asohoka muri Mukura ajya mu magaju rero. Yasimbuye Patient. Bahaye Patient. Ni mwiza ariko niwe Clement. Patient yanaguma muri oya muri Rayon Patient. Ikibazo ni umunyamahanga. Ndi kuri yo. Ashaka umuzamu w'umunyarwanda. Ariko ushobora no kuza mu Rwanda ufite icyo yagufasha. Ushaka kuvunika ni kuvuga ngo nuko ari umunyarwanda. Aragutwitse nta kintu akumariye. Rayon Sport si ugupfa kugura gusa ngo ari umunyarwanda. Nuko ari umunyarwanda. Sebwato ntabwo azafata nageraho yirare. Naba nuko rero. Patient yabahari. Gira umunyarwanda. Pasi yahagume. Apa hagume. Cyane nubwo kuko niba nta post ubona ubwo namuzanya ngamani umara ikipe. Mama nandi kuvuga Jihad. Jihad cyovuga. Naho rwego atarenze. Ageze afite experience. None se tuzamu wa kabiri kare. Oya barayo bamwemera. Ahubwo cyaba ari cyo. Umva ikibazo. Urarwana kujya mu matsinda burakeye umuzamu mbere aravunitse. Urafatisha neza. Kandi urwana kujya mu matsinda niyo mpamvu ugomba kugira babiri. Pasi yaguma yo. Ko Pasi aguma gasoza umwaka wa nyuma. Ari mu mwaka wa nyuma. Icyiza cye nubwo ari umunyamahanga ariko si umunyamahanga uhenze ari muri range ariko aya namaze igihe mu Rwanda gusohora amafaranga yanyu ari muri range yabaye mu magaju yabaye ubwo ba project sibyo mikino ya nyuma yuko Kadime yicaye nta kosa ryihari bagiye kuri kabiri babonye igihe ndi kuri yo agiye kubaga defense kabiri reka yibage turagenda umwanya ku mwanya ubwo agiye kubaga defense kabiri uburyo Latifi yabaze defense Serumogo ari Omar ntashaka kumenya out yagiye sibyo Omborenga Fitina ati niba nahaguma lisansi yanjye nayo aguma hembwa baza ubwo muzamuhemba mu banyarwanda 10 ntarimo abyungukiyemo niba haguma ntago abyungukiyemo reyizamugurisha mukataba uko hari se mukataba urahari urumva zamugurisha ntabwo Latifa mufite muri gahunda niba mumuguma azemera tumwe 26 kubera amategeko azemera tumwe 26 ariko ubwo bazaba ari mu muzikiri wa sport ikoze uzikiri wa sport ikoze Omborenga bari kubwira ngo niba nahaguma kuko afite kontra ntabona lisansi ubwo ikizaba ikipe izashaka Omborenga izavugana na Rayon Ntuzi bigenda kuko amasezerano Rayon Sport yirukana Omborenga icyo cyumva oya umva urabona reba style ya Majaliwa uko Majaliwa abanye na Rayon Sport ise niko Omborenga azaba niyo ngiyo rwose yarahembwe umwaka wose cyane Omborenga na Sayimana nuko Latifi ati uwo si mufite se mubara mu mibare ababwira ko Obedi aboneka ubwo kabiri nta mukinnyi uhari Obedi muri Mukura yavuze ko ataje kubaka Mukura aje kubaka Rayon sibyo tigiyewe sinje kubaka Mukura nje kubaka Rayon singereranya Mukura na Rayon ati Obedi si urwego rwa reka karabaye ko arimo kunyemeza yaravuze ngo umunyamahanga yaravuze ngo abakinnyi ndimo kumuvivura noneho yaravuze ngo abakinnyi ba Mukura ni batatu ashobora kuzana. Ni batatu. Bamubajije ngo nabwo nuko ari abanyarwanda. Uretse Sebwato Nicolas. Undi mukinnyi yazana muri Rayon bibakunda. Uwo munyarwanda. Aimable 6 ntarindwa. Waravugwa ntakorwaho. Urumva? Ambwiye ati Aimable nk'umunyarwanda nta wundi mukaseri. Ntumubwire rutonesha ntumubwire undi. Ati agenda gahoro simwemera. Umukinire yanjye. Aimable ni umukinnyi w'umunyarwanda usimburwa buri mukuru nakwemera. Udakorwaho. Abandi barasimburanaga Dibomba kicara. Ati we namwemera. Undi hagati ya Chris na Nuriya wundi bakina na Abdul umwe muri babonetse nk'abanyarwanda yaza. Ariko numubwire babandi ngo Dibumba twavugaga abo ba Mensa abandi ntawe uri ku rwego rwa Rayon yifuza. Nabaye ritatu. Oya ritatu we ntasanzwe agira. Ritatu yaramwicaje aramwemera. No muri ni nabyo bwireyo. Nk'ubu mushobora kuvuga ngo muragura abakinnyi ukagura umuwinga gisimukinisha. Uzagura umuwinga akeneye yewe systeme yanjye. Azakina batatu? Ntikenera umuwinga. Azakina batatu? Cyane. Ah, ndiyo wese. Iyi systeme niyo. We yarababwiye ati jewe ukuntu nyine. Adafana ni batanu bataka we ati ni buriya ngo niwe mutoza. Ati nta kipe ya hano ubundi ifite ubushobozi bwo kuntsinda. Ikomeye. Nayikaniye. Ntayo. Kuko systeme nkina nta mutoza wa hano wayiresista. Yavuze ngo nta n'umwe wayiga ngo yishobore. Kuko we nguyo yataka ngo yatakisha ngo bafite abakinnyi batandatu muri box. Bashaka igitego. Batandatu muri box. Iyo utakaje bari abakinnyi bagiye nyine. Ni ukuvuga ngo afite batatu inyuma, afite gatandatu uri imbere yabo, afite 18 bari imbere ya gatandatu, afite babiri b'impande bazamutse bose bahurira icyarimwe. Ba bandi babiri ubundi gatandatu we ntarindwa ni usigara n'aba defenseur iyo batatse ikipe yatatse gatandatu arasigara agasigara n'abandi batatu b'inyuma bagasigara ari bane barenze izamu kandi urumva ko ntacyo gihari. 8 n'10 bahita bigira imbere bagasanga bataka babiri bakaba bane baba bane hakiyongeraho babandi b'impande babiri. Ubwo niyo mpamvu kandi ubwo niyo umupira uciye iburyo uw'ibumoso ahita aza muri box nawe akabumwataka wa mu pisto w'ibumoso. Niyo umupira tuvuge barimo bakinira icyo bivuze kwa Obedi sibyo niyo umupira kwa Obedi abari hakurya ubwo Zuberi ahita yegera babataka bakaba benshi. Icyo bivuze icyo numva nuko ubwo Mediane nimba afite umukasero zo gufasha defense akaba akeneye ko nimba muri box offensive mwese muba muhari iri defensive Mediane ikaba ihari ubwo nta playmaker akenshi anakenera oya nta nimero naba box to box babiri bakina imbere y'umukasero nta nimero 10 agira nta n'abawinga agira. Kuvuga ngo baba defenseur batatu iyo umupira ufitwe na Mukura bahita basanga ntarindwa bakamwegera urumva. Noneho tuvuga iyo bakoze iyo bakubise contre attaque iyo Mukura yatatswe tuvuge abantu batandatu bagiye kwataka umupira ukaza bakabataka bakabakora contre attaque babakinnyi niba tuvuge contre attaque iciye iburyo baba defenseur baza barazamuka. Uzi icyo numva mose bakajya gukora couverture. Uzi icyo numva bakajya kuri urwo ruhande. Rayon Sport mbere na mbere umutoza wongereje ikeneye fitness coach nyine abonga kuba confirm kuko nije y'imbaraga cyane ngo yarababwiye ngo nyine y'abakinnyi b'abagabo bashobora kumva ibyo nkina cyane iyi system ni kuko nzi Manchester yaziraga kuko na match ya APR ngo yemera ko yitsinzwe mu kibuga bine ntazi ibintu byabaye i Kigali yaravuze ngo yarafite gahunda yo gutsinda APR ibitego 5 mita ya mbere yarangiye nta mukinnyi wa APR ukoze ku mupira ayirukanze 2-0 ariko nk'ikipe nkuru waravuga ati sinzi uko byagenze ariko sinemera nk'ikipe nkuru nyine yakoze impinduka ati sinemera ari umuntu muri Mukura wambwiye ngo namenya backroom staff ye nimba azizanira abantu be izaba ikomeye nadahangikwa ngo ugomba gukorana na kanaka ariko ntibishoboka. None se Karenzi yatubwiye ngo uwemera n'umwe muri mu yandi magambo natwara Canisius niko nubwo niko betekeye ngenda byemera nako bishaka mbyemera irakomeye. Wimuhangika abadashoboye. Canisius azava muri Mukura. Ubwo reka dukomeze twumve uko ariko kabiri impamvu bavuga ko ngo niyo bagura umukinnyi ukomeye kuri kabiri w'umunyamahanga Kabange bamukonsidera nk'uwo kuri kabiri, kuko yamurebye kuri match yagura akina kabiri. Ubwo aho ari kubaga defense nazongera kumubara mu binyuma, bivuze ngo birasobanutse. Serumogo na Ombolenga ntibahari, Kabange ni umusimbura wo kuri kabiri, arashaka undi hatari arwanira umwanya nuko mbone yaba umunyamahanga nta kibazo. Ibumoso nzaba turahagera, reka tujye ibumoso ariko tuhajyanemo na Tubura. Reka tubwire urubyiruko rufite intego yo gukora ubuhinzi.